Ndabona mwambaye neza, mukomeze. Abantu bari mu muhanda batamba ubupfukamunwa ni ukubafata tukabajyana ahantu bagomba kujya. Si muri stade se? N'ahandi ni muri stade, kuko utambaye agapfukamunwa atubahirije amategeko ya leta. Abagiye hejuru y'itegeko nyine, kandi nta muntu wemerewe kujya hejuru y'itegeko. Nasohokanye n'abajama twifunze ku maguci, ku majinsi tuba twifunze. We, stop. Ni safari agapfukamunwa gasa n'ubwoko ki? Agapfukamunwa ni gute nyine bakambara? Ariko peti weho wikura ukaza nta gapfukamunwa, iki gihugu ni icyaswe cyane icya nyoko? Igihugu ni icy'abaturage, ariko igihugu ni icy'Abanyarwanda. Nimba se ari icy'Abanyarwanda, wowe uri iki? Uri Nanjye ndi umunyamahanga? Nanjye ndi Umunyarwanda Niba nyine. uri umunyamahanga, virusi ahereye hanze, ntabwo ahereye mu Rwanda, yahereye hanze. Umva nyine mubwire. Eh? Kuki utambara agapfukamunwa? Reba aba bose, mundebere hari n'umwe muhuje harya ngo uyu ni umugore wawe? Ni umugore wanjye nyine. Mwese kuki ataguha agapfukamunwa? Ariko se ubundi twanamenya gute kuri fande? Njyewe? Twabimenya gute? Uzi ko witwaye nabi, najya kukuraza muri stade. Muri stade? Neza. Stade. Banza uzane ikarita y'akazi tuba tuyirebe, ibyo ngibyo wasanga kugera gutabara. Iyo nta fande nuko FBI. mukinisha ubu abantu batambaye Chérie, bamaye agapfukamunwa nanjye nkambara kuma Chérie, siko kugira ngo bagiye kundaza muri stade. Ntabwo wubahirije amategeko ya leta rero. Ariko yakwambaye. Ako ni agapfukamunwa se cyangwa ni agapfukamaso? Fande, kandi n'agapfukamunwa Ko mbona ari ikariso. Icyo ukoze ko corona virus itanduza abantu. Utu ni two dusigaye tugezweho. Wese ko utakambaye cyangwa ngo akambare? Reka rero. Ariko Ntabwo ushaka kumva katubera. ari kumva muba muri kwiyahuza amagambo. Oya fande. Zimwe zigezweho ari agapfukamunwa mwebwe mwambaye. Umva. Umupolisi. Mujye mugenda mushyizemo metero, uri kumva? Yego, Ibyo fande. simbizi niba ari n'ikariso, niba atari No mu n'agapfukamunwa, buriri simbizi hazajya cyo pfa hajyaho cyangwa. metero. Kuki? None se abantu bashakanye bazashyira mu buriri metero? Barashakanye? Twarashakanye nyine. N'abagore bacu bose n'abagore. Ntabwo ko Cyangwa nuko bara dutambaye. ko ndi kumva muri kwiyahuza amagambo aka kanya Mwebwe muvuye munanutse. mutuzi, mwebwe mwambaye ubupfukamunwa. Afande, Umva, ariko fande. tukubaha idarapo. Umva ukuntu muri kuncisha mu menyo, murabona ari byeri bapfundura. None se washaka ko yambara agapfukamunwa? Nk'agasuzuguro ufite. Yakambaye ari ibintu birenze Wenda se. gusigarana. Chérie wanjye n'amakoti ya ntabwo amusigarana. Afande. Gereza. Umva fande. Yego. Aka ntabwo ari agapfukamunwa, sibyo? Iyi ni ikariso, nabibonye. Iyi ni ikariso, aba ngaba bambaye Ahubwo bwa oji. bana bafande urabona bari kuzuba, ahubwo n'abafande reka nkwereke uburyo abafande izuba ryabishe. Oya, no. Bakwita bigira. Turagufungirana ruswa. Ruswa, ruswa. None se kari gutuma Tumujyane, mufate neza. Ruswa ntabwo Fata neza. Chérie Ketia. Tugende tumujyane mu Ketia. Tumujyane. Ruswa Ketia. Keti, kuba n'umugabo wawe bamujyanye aho twari dusohokeye, turacyagiyeyo? Sha, wahora ni iki? Ubu se turabigenza gute nyine? N'ubundi turangira dusubira. Urabona nari nigomye aka kariso kanjye ndakamuye kubera aribagiwe agapfukamunwa nako.